umusore iyo yinjiye mu rukundo akenshi yinjiramo azi neza yuko agiye gukundana ijana ku ijana. Umukobwa iyo yinjiye mu rukundo akenshi yinjiramo ashaka kugira ngo yige kuri uwo muntu bagiye gukundana. We ntabwo yinjiramo ijana ku ijana urukundo rwuzuye, ahubwo yinjiramo ashaka kugira ngo yige kuri uwo muntu arebe yuko yamuha ya marangamutima yatuma amukunda ijana ku ijana. Iryo ni itandukaniro ku basore ndetse n'abakobwa. Akenshi abasore murabizi yuko iyo mwakunze ushaka kwitegereza umuntu ukareba uburyo ateye, ukareba uburyo avuga cyangwa se uburyo yigaragaza. Ibyo byonyine bikaba ari byo bigukurura cyane mu gutuma uhita winjira muri rwa rukundo twavuga ko ari nyakuri ku ruhande rw'abasore. Naho ku mukobwa we yinjira ashaka kugira ngo abanze akwigeho arebe yuko wamuhaye amarangamutima atuma kwegera agukunda noneho ijana ku ijana. Muri iyi video rero ndabahereza inkuru y'umukobwa wakundanye n'umusore ariko biza kurangira uyu mukobwa atandukanye n'uyu musore bitewe n'uko hari imico yinjiye areba uwo musore afite, ariko mu ntangiriro ntabwo yigeze abibona kuko yari ari mu rukundo ruri ku rwego rwo hejuru. Ariko mbere yuko mbabwira iyo nkuru, reka mbahereze ibintu bitatu muri makeya bituma umukobwa asa nkaho abenze umusore. Ni iki kibiri inyuma? Akenshi iyo umukobwa abenze umusore kandi byitwaga ko bakundana, akenshi usanga ikibitera ari uko uyu mukobwa birashoboka yuko afite akageso yuko yishakira affection, akenshi ahinduranya abasore kenshi gashoboka kuko nta muntu wari wamuha affection yuzuye ijana ku ijana, so akagenda ashakisha hirya no hino. Icyo ni ikintu cya mbere. Umukobwa ushakisha affection akenshi niwe birangira akati umusore akamubwira ati ntago ibintu bindimo. Ikindi kintu ahangaha cya kabiri ni uko uyu mukobwa iyo yinjiye mu rukundo akenshi yinjira afite target yo kureba ati ese uyu musore mu by'ukuri yaba yujuje ibyo nifuza ku musore nshaka gukundana nawe. Ashobora kuba yakubonye ku nshuro ya mbere, ahari wamuvugishije akumva agize ya marangamutima, ariko amuzana kugira ngo abanze akwigeho kwanza mbere yuko aguha rwa rukundo. Mu gihe rero yaba ari muri urwo rukundo rwanyu ukabona yuko atangiye kureba ntabwo wujuje ibyo yifuzaga, ntabwo uri wa musore muremure ahari, cyangwa ntabwo uri wa musore ufite ikintu yifuzaga. Hari ibintu byinshi agenda arondora agasanga utabifite. Icyo kikaba ariyo mpamvu ituma mu by'ukuri atakomezanya nawe mu rukundo. Ikindi ahangaha ni uko iyo umukobwa aguhakaniye rugikubita, ni uko uyu mukobwa ashobora kuba yinjiye mu rukundo hamwe nawe yari afite umuntu bakundanaga mbere, ariko ntago yari yamuva mu bitekerezo habe na gatoya. Nubwo bwose muri kumwe, nubwo bwose atabikwereka yuko hari ibintu bitagenda mu mutwe we, aracyafite mu mutwe we wa mu ex we bashobora kuba barakundanye, aracyamuza mu bitekerezo, aracyamukompara hamwe nawe nubwo bwose atabikubwira. So mu gihe rero ubona yuko ibintu bitagenze neza avuye mu rukundo vuba na bwangu, nicyo kibazo akenshi aba afite yuko mu ex aracyari mu bitekerezo bye, aracya diringa n'ibikomere cyangwa se n'amagambo ashobora kuba yaramubwiye akamukomeretsa, cyangwa se aracyamufitiye n'amarangamutima aracyarindiriye arebe ko yahinduka kugira ngo basubirane. Yes, so ibyo ni ibintu bitatu rero navuga bishobora kuba bituma umukobwa ava mu rukundo hamwe nawe bigutunguye kandi utari ubyiteze. So ngiye kubabwira rero iyi nkuru y'uyu mukobwa wabenze umusore amujijije ibi bintu uko ari birindwi. Uyu mukobwa yahuye n'uyu musore bari mu kazi, umusore noneho amwaka nimero ze.
umukobwa muri makeya yari yanyuzwe ku munsi wa mbere arishima cyane ati umusore ni mwiza cyane uyu musore agaragara neza yambara neza so amuhereza nimero ze umusore ikosa rya mbere yakoze yafashe iyo nimero aragenda arayibika aza kumwandikira haciye iminsi 10 umukobwa ya yasigaye ari mu gihirahiro yibaza ibintu byinshi ati kuki yatwaye nimero zanjye kuki atampamagaye kubera iki ibibazo biba byinshi cyane mwibuke yuko nababwiye yuko iyo binjiye mu rukundo akenshi baza bashaka kugira ngo bakwigeho so kuba yaratangiye kumwigaho kuva icyo gihe n'ubwo gose umusore yaje kugaruka ariko yarafite ako kantu yagashyize mu mutima nikosa rikomeye cyane umusore yakoze kuba yararindiriye iyo minsi 10 akaba ariho amwandikira text message amubwira ati bite ni ngiye kanaka nakwatse nimero nshaka kugira ngo tuganire iryo nikosa rya mbere rero nizere ko wowe musore ni urimo urumva iyi inkuru utazakora iryo kosa akenshi iyo urindiriye umwanya muremure yaguhaye nimero ze akenshi birangira mu nzira itari nziza cyane ikindi kintu ahangaha uyu musore yakoze kikaza gutungura uyu mukobwa baricaye bakimara kumenyana akimara kumuha iyo nimero ndetse akaza kumwandikira haciye iminsi 10 umusore yaje afite umuvuduko uri ku rwego rwo hejuru cyane aho mu byukuri bamaraga nibura amasaha atandatu bari kumwe nawe kuri telefone baganira umukobwa nawe arabyakira kuko yaragifite amashyushyu ashaka kugira ngo amwigeho umukobwa mutega amatwi umukobwa muha umwanya we umukobwa baraganira cyane kuri telefone aho nta muntu numwe wigeze aha uwundi akanya ko kuruhuka kuko telefone zari ziri like busy cyane hagati yabo bombi so ibyo bintu byaje gufata nibura igihe cy'ukwezi baganira ari sheri shushu bya bindi bitashora kuvugwa murabizi namwe iyo mwagiye mu rukundo uko ibintu biba bimeze aho wumva yuko utatandukana n'umukobwa wawe cyangwa se wo gutandukana n'umusore iyo muganira so niko byagenze iryo nikosa rikomeye cyane ndagenda mbahereza ikosa yakoze ndetse mbasobanurire n'icyatumye umukobwa ava mu rukundo ako kanya so kuba yarahamagaye cyane kuba yarabaye available cyane kuri uyu mukobwa kandi yarabanje kumuha iyo minsi 10 akaza kumwandikira nyuma umukobwa yinjiye afite ako kango nonwa cyangwa se afite uwo mujinya noneho baraganira umukobwa mutega amatwi umukobwa ari kumva uburyo aganira ibitekerezo bye plani ze buri kintu cyose so arimo aramwigaho cyane noneho ibi byaje kwica ikintu cyitwa attraction gute kubera yuko iyo wiyegereje umuntu cyane iyo umuhaye umwanya wawe cyane akenshi birangira aguhararutswe so ni byiza rero kuba wafata umwanya wawe ukamenya kumanajinga ntugumye kutanga cyane umunsi ku wundi ukamenya uti nibura mu cyumweru niyo namuganiriza kabiri cyangwa se gatatu niyo namutextinga nibura kabiri cyangwa se gatatu ku munsi birahagije ariko ntube umuntu ugaragara nkaho usa nkaho umukeneye cyane byica attraction cyane iyo ubigaragaje haba ku ruhande rw'umukobwa cyangwa se ku ruhande rw'umusore icyo rero ni ikintu cya kabiri uyu ikosa rikomeye cyane uyu musore yakoze ikosa rya gatatu umusore kubera kuba excited cyane cyangwa se kubera kuba open cyane atangira kohereza ama message mu ma message abakobwa niba bashaka kugira ngo bakwigeho cyane guys pay attention cyane iyo uri kohereza message umukobwa areba imyandikire yawe umukobwa areba punctuation zawe umukobwa areba you know language ukoresha muri text message uyu mukobwa yaje kwanga uyu musore bitewe n'uburyo yabonye yuko imyandikire ye iri very very poor
aho ubona yandika ijambo muri makeya ritakagombye kuba ryakwandikwa muri ubwo buryo. So umukobwa rero mu byatumye agenda asubira inyuma atangira kujonjora, nibyo nakubwiraga yuko iyo binjiye mu rukundo akenshi bagenda bagenda bareba like detail kuri detail. So muri iyo text message agenda areba uburyo umusore yandika amakosa menshi, areba uburyo umusore muri makeya imyandikire ye ntago iri like professional, sinzi ko nabivuga uko nguko cyangwa se nk'umuntu wicaye ku ntebe y'ishuri. So mu gihe wandika, making a sure wandike imyandikire inoze. Yes, icyo ni ikindi kintu uwo musore yazize. Ikindi ahangaha yazize nuko iyo yaganiraga n'umukobwa kugira ngo azagume ku kiganiro kimwe, ntago byari bimworoheye kuko yaburaga amagambo hari yo kuvuga, kuko yamuhaye umwanya munini cyane amuganiriza, ukabona azanye ikiganiro kimwe kano kanya aragihinduye, azanye ikindi aragihinduye, azanye ikindi. Ibyo byose umukobwa akagenda abireba, nibyo navugaga nti baba bafite nka liste bagenda bavuga ati uyu muntu tuzakomezanya, ese iki kintu koko aracyujuje mu byo nkeneye. So icyo rero arakizira nacyo, kubera yuko mu guhinduranya ibiganiro ntabwo ari wa muntu ufata sije imwe ayiganireho birangire, ahubwo agenda avanga amasaka n'amasakramento. Ako kanya rero umukobwa ati ibi bintu ntago nshobora kuba nabivamo. Ikindi ahangaha uyu mukobwa yagiye yitegereza cyane iyo uyu musore yaganiraga nawe, iyo basohokaga cyangwa se bagiye ahantu, uburyo uyu musore yagendaga aganiriza abantu kuri telefone cyangwa se abantu bari iruhande rwe, uburyo atabaganirizaga harimo ikinyabupfura, like arisanzuye, asa nkaho ari wenyine, arimo aravuga amagambo asa nkaho ashize bagenzi be hasi, arimo aravuga amagambo asa nkaho abatesheje agaciro. So ibi byose umukobwa yagendaga asa nkaho ari gufata note umunsi ku wundi. Kuri we ashobora kuba ari umwana warezwe ahari, azi neza yuko ugomba kuganiriza mugenzi wawe neza, utamushyira hasi, utamuca intege, you know. Ibyo byose mu gihe uri kuganiriza umuntu ugomba gupenga attention, uti message ngiye gusohora mu kanwa kanjye, uyu muntu araza kuyakira gute, kuko ni umuntu ntago ari umuntu muziranye, arimo arakwigaho kugira ngo arebe yuko ibintu bizakomezanya. So ni byiza yuko upenga attention cyane amagambo ukoresha mu gihe uri ruhande uwo muntu, nubwo bwose byakwitwa ko muri mu rukundo, ariko wibuke ko ari ishuri murindi aba ari kukwigaho, uko umunsi umwe bishobora guhita bihinduka bitewe n'icyo kintu ashobora kuba yakubonyeho. Aha kandi iyo umusore yaganirizaga abantu urugero basohotse bagiye kuri date, umuntu akamuhamagara, umusore yahitaga afata telefone akaganira. Mu kuganira ntamenye yuko ari kumwe n'umwana wamukunze aho ngaho, ahubwo akaganira nkaho yibereye mu cyumba cye, ijwi riri hejuru cyane aho atikontrola. So ibi nabyo umukobwa mu byatumye anenga uyu musore cyangwa se mu byatumye yumva yuko atakomezanya nawe, ni iki ngiki? So kuba wakwikontrola uburyo uvuga, maniere, you know, uri ku meza, you know, urimo urarya ibiryo biri mu kanwa, urimo uravuga, abantu bicaye hirya no hino bari kumviriza ibiganiro urimo uravuga. So ntago uri wa muntu ushobora kuba washyira ijwi hasi mu gihe uzi neza yuko hari umuntu wasohoye muri kumwe nawe. So icyo nacyo rero ni irindi kosa uyu musore ashobora kuba yarakoze ryatumye uyu mukobwa adakomezanya nawe, bitewe n'uko yavuze cyane kuri telefone. Guys, kuba ndi kubaha ibi bintu ni ukugira ngo urebe niba nawe bishobora kuba byakubaho, urebe niba wabikosora ejo cyangwa ejo bundi nawe bitazakubaho. Ikindi ahangaha uyu musore ngo ikosa rindi yakoze ni uko mu gihe gitoya bari bamaranye, umusore yagendaga yaka uyu mukobwa ubufasha bwinshi cyane butandukanye,
ntago ari nubwo amafaranga ariko mu bintu byo ari byo byose yakoraga yumvaga yuko umukobwa yaba aho ngaho kugira ngo amufashe kuba yakemura icyo kibazo muri makeya yahise amufata nkaho ari umufasha we aho ngaho rero ni kosa rikomeye cyane nabyo kuko ntago muba mwabaye mariye aho wumva yuko ibibazo ibyo ari byo byose ushobora kuba uri gucamo kano kanya wumve yuko uwo muntu ari capable guhita akemura icyo kibazo cyawe. Yes, so nayo makosa uyu musore yakoze yatumye umukobwa afata umwanzuro wo kuba atakomezanya n'uyu musore bitewe nuko yasanze hari imico cyangwa se imyifatire cyangwa se imyumvire ntago ari ibintu ntago babihuje. Ikindi uyu musore nanibagiwe ngo yagendaga asa nkaho yinuba cyane muri buri kintu cyose icyakozeho icyavuze umuntu uri ruhande rwe ari inuba cyane cyangwa se agenda agaragaza yuko abangamiwe n'ibibazo abantu baba barimo cyangwa se ibyo ari gukora so akagenda bigarukaho kenshi gashoboka iyo ari kuganiriza uyu mukobwa. Ibi rero nabyo ni ibintu byatumye uyu mukobwa ava mu rukundo vuba na bwangu kuko yabonaga yuko nta kwihangana kuri uyu musore ibintu bye byose asa nkaho abyivovotera amanywa na nijoro. Nibyo bintu narimba fitiye uyu munsi iyo nkuru narimba fitiye nshaka kugira ngo mbagezeho mbereka yuko iyo wakundanye n'umukobwa ni shuri murindi hari ibintu byinshi cyane ukwiye kwiga cyangwa se gukosora kugira ngo ukomezanye nawe kuko bo binjira bafite liste n'ikaramu bandika bavivura bareba yuko mu byukuri wujuje ibyo bashaka. Yes, niki wowe musore ushaka kuba nawe ureba ukumva yuko umukobwa yakakwiye kuba yakosora hari mu gihe murimo murakundana ushaka kuba nawe ufite icyo ushaka kugira ngo bahindure watwandikira aho ngaho muri comment kugira ngo bize gufasha abandi bakobwa bashaka kuza nabo bakareba ati oh kumbe nibi bibiba kubasore natwe hari ibyo batubonaho byadufasha rero udusangije nawe aho hasi muri comment kugira ngo n'abakobwa nabo babone yuko hari ibintu namwe mureba. Alright, so guys, niba ukunze video wibuke wihe thumbs up ikindi ukore share ku bandi kugira ngo ibafashe bamenye ibintu bakwiye kwirinda kugira ngo muri makeya urukundo rwabo rutaza kuhita rurangirira aho ngaho. Turi kumwe rero naho ubutaha Imana ibakomeze cyane aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.